Abo ni bande? Ni bande? N'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo ni bande? Mwumvishemo ba mitongo, mwumvishemo ba Anglikani, mwumvishemo bande, mwumvishemo batanze menshi n'abashyize mu makaro. Abo ni bande? Ni bande? N'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Bibiliya ivuga, Bwana asifiwe, Amen. ngo banesheje ya nyamaswa, ngo bayineshesha guhamya kwa Kristo, ngo ni ikimenyetso cy'amaraso. Hari umwana mutoya usenga Imana ngo azarya kabiri mu cyumweru. Arahari, arahari, arahari. Noneho ushize ngo agiye mu masengesho, ngo aravuga ngo: "Mana, ariko Mana, ibimbamo urazi, mba mu gitabo cy'ubugingo." Ngo arasenga: "Mana, mpa igitabo ndebe ko mbamo." Ngo Imana imuhereza igitabo, ngo ahera muri page ya mbere, ngo ahubuka mu ya nyuma, ngo ashake izina ryiwe araribura. Yaravuze, simubeshera, ngo naba abapasiteri b'ibirangirire benshi, ukuri kw'Imana, ngo benshi yasanze batabamo n'imbaranga, ni ukugitwikira gusa. Ngo asanga, ngo abaze Imana ngo: "Ese Mana, haleluya, Haleluya! izina ryanje pfi pfi pfi?" Mana ngo yaramubwiye ngo: "Hari umuntu wagusabye kuja kumusengera, ngo uramwemerera, nyuma ngo ntiwajayo." Imana iramubwira ngo: "Ndabakoze igisa nk'icyo, abanyabinyoma, abakunda kubesha bakabikora, umugabane wabo ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Abo ni bamwe n'abarozi n'abasenga ibishushanyo." Twojahe? Bamwe bafite imyuka y'iyi si, abandi bafite imyuka y'amashari n'intambara, abandi ni abibone, abandi mu mitwe ni abasambuzi, abandi abazimu n'abadayimoni. Twarangiza ngo dufite itorero, ngo twanditsemo. Iyi ni ikayi y'amatangazo, ariko ntabwo ari ikayi ya Kirisito. Mu gitabo cy'ubwami handitsemo amazina: Amen. Abeli na Enoki, Aburahamu na Mose. Haleluya, haleluya! Muri yaravuze ngo: "Mbese naje wananditsemo?" Mwami Imana, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka aba ari byo biba. Twuhagire kuko twanduye, udutunganye turabigusaba, maze ube muri twe, tube muri wowe byuzuye, Mwami. Haleluya, Baba we. Mwami Yesu, Wewe ni mwenye mamlaka, Baba. uganze amateraniro. Mwami Yesu, Vilio la vizazi. urwanye ibibi n'ababi, uhindura ubusa imigambi ya Satani. Amaraso y'Umukiza agana kubw'ubuntu n'imbabazi ugira, twuzuza umunezero, ibyishimo, amahoro no gushira amanga. Tugirire ubuntu bubonerwa muri Kristo, uhindura ubusa gushaka kose kwa Satani, mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe ni imbaraga n'inkota n'ubugingo n'urwego ruhuza abantu n'Imana. Ijambo ryawe ni umutsima wamanutse uva mu ijuru. Reka urikoresha ibikomeye mu mitima yinangiye n'imitima yagutse ku bwawe yose, iherwa imbaraga nsha hamwe. Nuko tugirire ubuntu, wejeje iminwa n'akanwa n'indimi, weze haba no kumva, mu izina rya Yesu, amen. Mana ishimwe, twishimiye kuba ahantu turi kumwe namwe. Izina ry'Imana rihabwe icubahiro. Amen. Dushimiye ubuyobozi bw'itorero bwatumenyesheje iyi gahunda. Abayobozi b'itorero, Imana ibahereza umugisha. Turaha agaciro ubutumire bwanyu bivuye ku mutima. Umwami Imana abagirire neza. Nanone kandi. Shimira Imana ku bw'iteraniro ryose muri rusange, umuntu wese uruhare rwe rwo guterana no kuboneka imbere y'Imana. Umwami abagirire neza. Baganiriye kare, Yesu abane namwe kandi abahe ibyiza. Ashimira Imana kubwo abavandimwe twazanye, bene data, Imana ibahereza umugisha. Bari hariya inyuma, baba aho imbere, n'umucuranzi urimo acuranga, Umwami abagirire neza. Uyu munsi wabaye wa kabiri tugeze aha, twaje ejo bwa mbere, uyu ni umunsi wa kabiri, ariko twaguwe neza mu mutima. Tubishimiye Imana kandi Yesu abagirire neza. Twaranezerewe mu mutima cyane kuri byose, tubishimiye Imana. Rero tuganire, turasoma Petero wa mbere 2-5. Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 5. Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 5. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Amena. Turongera dusabe abantu kwigira hafi mu bitekerezo, kuko aho ibitekerezo bikorera niho hajya humva. Iyo Satani aharogoye, umuntu yakwicara hagataha ntacyo yumvise kandi araha. Ubundi kumva birenze gutegera, bikaba umugisha n'impano iva ku Mana. Iyo ubihawe, Imana ibibikoze ngo nawe uruhare rwawe rube kumvira. Kumvira birava mu mbaraga zawe bwite, birava mu gushira mu ngiro ijambo ry'ubugingo. Kubaka itorero rya Kristo, kwihisha abantu bubaka ibitari itorero, gushyiramo imbaraga ariko ikintu Yesu yavuze by'urushundura ngo rutabwa mu nyanja rugasakuma ikiraho rwageze, byagera imusozi ukabona gutandukanya amafi n'ibiti, imyanda n'ibikopo, ibintu byose amadebe byatwawe. Yaravuze ko mu rusengero ni ahantu hahurira. Abarebare n'abagufiya, ababi n'abeza, ababoneye n'abanduye, ariko kandi Umwuka w'Imana muri abaje arobanura, akamenya mw'ab'Imana, akarobanura akamenya ab'Imana. Kubaka itorero twashizemo imbaraga izi zigaragara, ndetse turanabisengera, ndetse bihinduka umutwaro, turanabivuga, turatabaza. Bamwe birabahira barubaka, abandi bari mu nzira, abandi bari hirya no hino, ariko dusa naho tujijwe kumenya itorero dusabwa kubaka, tutazosangwa rituzuye, tutazosangwa ridahagaze ku musozi waryo. Kandi Yesu yaje mu buryo bw'itorero, aba mu isi mu buryo bw'itorero, ayivamo mu buryo bw'itorero, ari ibwami mu buryo bw'itorero, azagaruka mu buryo bw'itorero rye, azarijana mu buryo bw'itorero ryiwe, azarijana nk'itorero rye yaguze amaraso. Kandi iryo mvuze azojana niryo tugiye kuganira. Ngira ngo muhise mwumva ko amakara asigaye n'amabati bisigaye, ngira ngo muhise mwumva ko ntaho bihuriye no kuzagenda ku itorero. Nicyo gituma rero bivuga ngo Yesu niwe mukozi w'umuhanga. Sitararemwa, imisozi itarabumbwa, tarakomeza mu bweru bwayo, icyo gihe ngo yari kumwe nayo, kandi ngo yari yarimitswe kera, kandi ngo yari umukozi w'umuhanga. Ubuhanga bwa Yesu si ubwo gukubita imisumari, n'ubwo kubaka itorero ryejejwe. Yari muri kase akaryemera, yaryereka Imana, Imana ikarinezererwa cyane. Bwana sifiwe. Ibi dushoramo imbaraga birenda gusa na birya Yesu yabwiye Marita, aramubwira ngo Marita, yongera gusubiramo ngo Marita bwa kabiri, aramubwira ngo urigora wirusha muri byinshi cyane, ngombwa ni kimwe kabisa. Ubugingo bwanje buguwe neza imbere y'Imana yaturemye, nezererewe Umukiza, niringiye ko Yesu azaza kujana itorero rye. Bwana sifiwe. Sinzi icyo nagerekaho, nanubishiye ko nguwe neza mu Mana yacu. Zubona pastori twirata ngo niwe uriyoboye ku isi, kavuga rimwe riraha, irindi riri he, irindi riri hehe, irindi riri hehe. Mugabo umwe yarambwiye tuzaze kubwiriza iwacu, ariko tuzobona n'ejo. Sawa, ajyana kuri hoteli agura ikawa ndayinywa, tuzoze iwacu. Sawa, ariko tuzotuganirize neza kandi tuzogubwa neza cyane, kandi iwacu abantu beza nta kibazo, ariko bana bwa butumwa bwawe, kuko nubuvuga sinzi ibintu bizoba. Ati ibintu bitatu ntukabivugeho, ambwira tuzobireke. Pasiteri twicaranye, ntukavuge ku ba divorce, tukavuge ku busambanyi, tukavuge kuri mini no kwambara nabi, kuko ibyo ko ari bitatu byuzuyemo, tukabikoreho ibindi bisigaye uzobwiriza uko ushaka. Sanzwe kuko ukoze mu yandi magambo, nubwo atabimbwiye, ukoze kuri ibyo ugiye gusenya itorero, ugiye gusenya itorero. Mwumvisha icyo tuzatwita itorero? Uba ugiye gusenya itorero. Itorero ry'Imana, Bibiliya iravuga ngo muzabone ni ugukora ibyiza biboneye bishimwa, mukabikorera mu mwuka mubiheshejwe nawo, kugira ngo muzohabwe wa murage utabasha kubora no kwandura, ngo haba no kugajuka, niwo ngo namwe mwabikiwe mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana. Ibindi byose byangirika nk'ifeza n'izahabu ntaho bizaje. Nibyo twazi tuganira, turuzi iri jambo riri mu bintu bibiri, harimo inyuguti n'ubugingo. Iyi bibiri irimo inyuguti n'ubugingo. Yesu naza igitondo buzoca yaje, niba ari kuwa kane, kuwa gatanu, ukuri kw'Imana, izi Bibiliya zizoba zuzuye mu mago no mu tubati. Abapasiteri tuba tuzizengurukana ku marombo, ariko ubugingo buzoba bwagiye, hasigaye inyuguti, ntacyo bizoba bikimaze. Itorero rizoba ryagiye, amatofari yasigaye, ntacyo bizoba bikimaze. Mana tubabarire cyane, Mana tubabarire cyane. Bwana asifiwe. Bibiliya yavuze ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, ngo yo kubabwamo n'umwuka w'Imana, kugira ngo mube abatambyi beza, bashitse, baboneye, batunganye, bo gutamba ibitambo by'ukuri mu Mwami wacu Yesu Kristo. Itorero ntabwo ari twe tworyubaka, Yesu niwe uzawubaka itorero. Yesu niwe uzawubaka itorero. Turi kumwe? Turavuga gahoro kabisa. Muri iyi minsi nahawe umwuka wo kuvuga gahoro cyane. Yesu niwe uzawubaka itorero. Yaravuze muri Matayo ngo azaryubaka ku rutare. Ngo amarembo y'ikuzimu ngo ntazabasha kurinyeganyeza, izoba ryubakitse. Muri Zaburi z'amazamuka ya Salomo iravuga ngo iyaba Uwiteka atari we wubaka, abubaka ngo baba bubaka. Mana ishimwe cyane. Namwe mwubakwe k'amabuye mazima. Petero yaramaze kuvuga ngo niba mwarasogongeye, niba si vous avez bien goûté, niba mwarigeze gato mugasogongera, ngo mukaba mwaratahuye mu bwenge, mu mbaraga, mu mitima, mukaba mubizi atari ibyo mwumvise bihita, k'uwo mwami ngo agira neza. Bwana asifiwe. Ngo nimumwegere, ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, abantu bararyanga, bararizinukwa, bararihararuka, bararigomera, bararihinda, bararirwanya, baryambika ubusa rifite imyaka 33, bararicira izuba riva, baravuga ngo ribambwe, bararirimba, baroha, barasarara. Ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, kumana ngo ryaratoranijwe, kandi ngo ribe iry'igiciro cyinshi cyane. Duheze si icyubahiro. Bwana asifiwe. Iryo buye ngo ribe iry'igiciro cyinshi cyane. Daniel yabonye amama atsimburana, ubwami butsimbura ubundi, ubwami butsimbura ubundi, ubwami butsimbura ubundi. Nyuma y'ayo mami ngo yaje kubona, Bwana asifiwe, ngo ibuye ritarimbuwe n'umuntu, ritigeze ricongwa mu nganzo, ntaho ryatunganirijwe aha mu isi, ngo ryamanutse riva hejuru mu ijuru, ngo riramanuka riraza, ngo rikubita cya gishushanyo, ariyo ya mama. Ya mama ngo yirunda hasi, arashira, aribagirana. Ngo ka kabuye kagira gute? Ngo karakura, karakura, karagagara, karagagara, karagagara. Muri ibyo yaravuze ngo wese azaganza ibihugu byose iyo biva bikagera, ngo kandi isi yose izaba ubwami bwiwe. Umugabo witwa Napoleon Bonaparte w'Umufaransa wigeze kugira za mouvement zigoye z'ubwicanyi n'amarebere cyangwa amareberiyo, ajya gupfa ngo baramubaje bati: "Se niki wovuga bwa nyuma?" Yaravuze ngo iyo aje kubimenya ngo aba yarinzwe n'ingabo za Yesu, ngo nizo ngo abatekereza ko zitazatsindwa. Haleluya! Ngo uko atekereza ngo nizo ngabo zitazatsindwa, ngo kandi nubwo atazaba agihari ngo arahamya ko zizohetura isi, zikayifata, zikayimara. Bwana asifiwe. Umuhungu kera natinze, umuhungu w'Umuhinde witwa Sadu, umugabo w'Umuhinde, ni umuhungu mutoya, nyina yapfuye akiri muto cyane, akana gatoya. Noneho nyuma habaho se na nyina wabo, barakura, ariko kakiri gatoya bavukaga mu nzu z'abatambyi ba biriya bigirwamana by'Abahindi, nimo yarakomoka. Ni ukuvuga ngo yari samuragwa, yari arindiriye kuzatsimbura kuba umutambyi w'ibigirwamana. Ni ukuvuga ngo ni amafamiye arya yama yo hejuru, ya yandi ya yo hejuru. Noneho ngo aje kwiga mu ishuri ry'abapresbyterienne, wagezeyo umwigisha abapokeza udutabo twa Nouveau Testament, ngo ararambura Matayo 11, aravuga ngo: "Bwana asifiwe, ngo nimuzi wanje naje ndabaruhura, ngo munigireho, ngo kuko umutwaro wanje utaremereye, ngo mwese abarushe n'abaremererewe, ngo nimuze munsange." Ngo arataha abaza se ati: "Se ariko bintu numvishe ko byandenze, uwo batubwira uhura n'uyu wacu Buda na Muhammad w'Abayisilamu, abo ko ari batatu, ninde ukomeye muri abo bose?" Ngo isi yaramubwiye ati: "Ariko uri mu biki? Wasaze, va muri ibyo, ntusubire." Ngo bukeye yongera kubaza ati: "Se ko numva kintu nasomye cya sinzi uko cyangize, nimusubiremo neza, ninde ukomeye?" Ngo nyirarumaza kumwigisha ati: "Ariko wa mwana we, uba mu biki? Uza akazi keza kagutegereje, iki gihugu cyose uzoba ikirangirire, uzoba umutambyi, wicare ugubwe neza, ubuzima bwose bazobufata neza, watangiye ibiki?" Bwana asifiwe. Amen. Ngo baramucyashe cyane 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 cyane, abananiye baravuga bati: "Tumwice, tumwice." Ngo byaramugoye, atekereza icyo kintu, ngo kiguma kubira mu mutima. Kandi twandangaje mu munsi umwe ngo aja mu nzu araryama, ngo abaye saa 9, aha, yaricaye, ngo agejeje saa 9 ngo aguma gutumbira igikuta, ngo kuko yari yamaze gutekereza ngo reka yiyahure, icyo nshaka ubwo ntakibonye, uwuruhura cyane, ufite imbaraga ubwo mubuze, reka niyahure. Ngo agitumbira igisika, ngo abona ko amanuka umugabo mwiza muremure wera, ngo waruteze amaboko, ngo arambura ibiganza, ngo aramubwira ngo: "Sadu." Bwana asifiwe. Amen. Ngo aravuga ngo: "Karame mwami, urinde?" Ngo aramubwira ngo: "Ndi umwami Yesu." Amen. "Ndi umwami Yesu." Naho ubuzima bwahindukiye. Bavandi, Yesu, Yesu, Yesu niwe uzawubaka. Hallelujah. Itorero si umubare, si amatofari. Itorero ni ubugingo bw'Imana bwubakitse mu mitima y'abubaha Imana. Amen. Ni ubugingo bwubakwa mu mitima y'abubaha Imana. Amen. Dawidi ngo yari yicaye mu rugo, amateraniro yuzuye umutima. Kandi si igitangaza, coba ari igitangaza kubona abakristo batagira amateraniro yo mu mutima. Amen. Kuko ayo batubwiraga y'umwuka arenze kuba ay'amaso abona n'icy'intoki zikoraho, arenze ayo batega moto bajamo, arenze aya kamera zirirwamo n'andi materaniro yo mu buryo bw'ubumana. Hari muri ibyo Giswahili bavuze ngo "Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho", ni imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka, iriya y'amaso atazabona, iriya iyi myenda n'aya makoti tuza twiratana bidakandagira, iriya uku kwisaza kwaho inyuma umuntu yireba, akireba, akihindagura, nta bizabigera muri ayo materaniro. Duheze icyubahiro. Haleluya! Haleluya, haleluya. Nyiri kandi iyo Bwana asifiwe. Amen. Niho itorero rya Kristo ari rimwe mu moko amwe, mu ndimi zose, ni rimwe. Aho ni rimwe, aho ni rimwe, kandi ntirigira icyangombwa cya leta, aho rigira icyangombwa cyitwa umutonyi w'amaraso. Amen. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka umucamanza, Bwana asifiwe, Amen. ngo iyo yagize gute? Ambonye w'amaraso, naho ryemerwa n'amaraso, rikemezwa n'amaraso. Kandi abari aho, Bibiliya iravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo ryaba batuye, barabatutse, barabatutse, bavuye mu rupfu bageze mu bugingo. Mu Bakolosayi Bibiliya iravuga ngo yaratwimuye, ngo idukura mu butware bw'umwijima, ngo iratuzana mu buryo bw'umwuka. Bibiliya iravuga ngo niwe ndogobe y'inyamaboko, ngo yari yarahetamishijwe umugongo no kwikorera imitwaro, ngo yatebutse mu ruhongore rw'intama iriya mu mwijima, iratwimura, ngo iratuzana mu buryo bw'umwuka. Yego. Bwana asifiwe. Amen. Tugeze aha itujanye tutishuye. Bwana asifiwe. Amen. Niho umuririmbyi ngo yahise atera indirimbo ku ruhande, aravuga ngo yishuye ya myenda yose, yanguza amaraso yiwe, Amen. yanteguriye gakondo Yego. ubwami bwo mu ijuru. Haleluya baba. Ariko Yesu we, Yesu we, ariko Yesu we, Yesu. Oh, pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Haleluya! Haleluya. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Nirwo rufatiro rw'indirimbo, nirwo rufatiro rw'indirimbo zose, pendo la Mungu. Kristo rero yubaka itorero, niryo yasabye. Aravuga mbere yuko abambwa iminsi 2, ngo azamuka mu mpinga z'umusozi mu mubabaro, nta rwenya, nta blague. Ngo yabonaga inkota rupfu yaramubanguriye, abona n'igikombe cyuzuye agashinyaguro, imibabaro. Haleluya! Haleluya. Muri uwo mwanya niho ya ndirimbo tuba turirimba mu ndirimbo z'agakiza za wokovu, igice cya 4, hazavuga ngo zaidi alihofu hata saa ile atakapoachwa hata na baba. Ngo Yesu ararira, Yesu ararira, nta muntu umukoze, ntahwa, nta umunyoye, nta muri distance, muri espace, ararira Yesu. Haleluya! Haleluya. Ngo nibwo yatutubikanye ibyuya bivanze n'amaraso, ntawe umukozi we, nta kantu, nta gakwarashure, nta rwemba abitse, nta rushinge, wenyine muri ari isolé. Ngo yaratekereje itorero, ngo amaraso aravuduka ku rwego ngo ahurira mu dutsi bita ma nerf sciatique dutoya turaha, kubera umuvuduko n'agahinda k'itorero, ngo biragongana, imitsi iraturika, amazi n'amaraso bitangira kuva mu mutwe wa Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya! Haleluya. Cyo gituma iyo tumaze kugwa tuba tugira ngo itorero niri, tuba tugirira amatora. Uratora utsindira iki? Nyiraryo yararitsindiye kera. Kandi nyiraryo arangwa n'inkovu zo mu biganza n'izo mu ruhanga. Hari waririmbye aravuga ngo: "Kandi inkovu z'imbere ngo azaza zikiriho, ngo abacunguwe bazazi." Haleluya! Haleluya! Ese turi kumwe ba? Yego. Duheze Yesu icyubahiro. Bwana asifiwe! Amen. Ah. Torero rya Kristo ni rimwe muri Aziya, Oseyaniya, Afurika, Amerika, Uburaya, ku isi. Yaravuze ngo: "Data, abo wambaye ngo ndabasabira ngo babe umwe." Umwe, umwe ni iki bavuze? Ntibavuze ngo bambage, bambuze nawe, bashyiremo imiti, badode ngo dufatane. Baravuze uko ngo babiri aho batatu bateranye mu izina rya Yesu, cyangwa 1000 giteranye muri sens unique, umuje umwe, bumva kumwe, bareba kumwe, babona kumwe. Ni ukuvuga ngo iyo bageze aho itorero riba ribaye, niyo bivuga ngo ntabwo ari batatu, ni umutima umwe ukorera mu bantu batatu, bumva kumwe, batekereza kumwe. Haleluya! Bameze nka Matayo na Mariko na Lukana, bemera urupfu, bakemera umuzuko, bakemera imbaraga, bakemera kuzamuka kwaje mu bwami bw'Imana. Haleluya, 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 haleluya! Itorero ryo kubaka tutari mu mwuka umwe, haba n'iyo twojahe. Bamwe bafite imyuka y'iyi si, abandi bafite imyuka y'amashari n'intambara, abandi ni abibone, abandi mu mitwe ni abasambuzi, abandi abazimu n'abadayimoni. Twarangiza ngo dufite itorero ngo twanditsemo. Iyi ni ikayi y'amatangazo, ariko ntabwo ari ikayi ya Kirisito. Mu gitabo cy'ubwami handitsemo amazina: Amen. Abeli na Enoki, Aburahamu na Amosi. Haleluya! Murebye, yaravuze ngo: "Mbese naje wananditsemo? Mbese naje wananditsemo?" Hari umwana mutoya usenga Imana ngo azarya kabiri mu cyumweru. Arahari, arahari, arahari. Noneho ushize ngo agiye mu masengesho, ngo aravuga ngo: "Mana, ariko Mana, ibimbamo uranzi, mba mu gitabo cy'ubugingo." Ngo arasenga: "Mana, mpa igitabo ndebe ko mbamo." Ngo Imana imuhereza igitabo, ngo ahera muri page ya mbere, ngo ahubuka mu ya nyuma, ngo ashake izina ryiwe araribura. Yaravuze, simubeshera, ngo naba abapasiteri b'ibirangirire benshi, ukuri kw'Imana, ngo benshi yasanze batabamo n'imbaranga, ni ukugitwikira gusa. Ngo asanga, ngo abaze Imana ngo: "Ese Mana, Haleluya, haleluya! izina ryanje pi pi pi?" Mana ngo yaramubwiye ngo: "Hari umuntu wagusabye kuja kumusengera, ngo uramwemerera, nyuma ngo ntiwajayo." Imana iramubwira ngo: "Ndabakoze igisa nk'icyo, abanyabinyoma, abakunda kubeshya bakabikora, umugabane wabo ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Abo ni bamwe n'abarozi n'abasenga ibishushanyo." Ngo baramubwira ngo: "Iyi zitwa inzira yo kwezwa, ngo abanduye imitima, inyamaswa z'inkazi ntibazayigaragara." Haleluya! Haleluya! Imana, bavandi, Bwana asifiwe! Amen. Imana ntifite abakwe hano, ntigira mubyara wawe, ntigira abishwa hano. Imana nta kimenyane, nta kunda bankunda. Kandi abashakana umwete Abanshakana umwete bazaba bazambona. Bagize agahinda: "Mana, mba muri aya masengesho." Ngo yaramanutse agenda gushaka uwo muntu, aramubwira ngo namubabarire. Nyuma ngo aragaruka, ngo arasenga cyane, arasenga, ngo abaze Imana ngo: "Ese Mana, n'ubu turanandika, turanandika?" Ngo Imana yongera kumugarura cya gitabo, ngo aragisoma, ageze imbere ngo asanga izina ryiwe rirateretsemo, riratsindagiye. Aragaruka aravuga ngo ashima Imana isumba byose. Tujye twibaza, bavandi, turanditse cyangwa twanditse? Mfise jegere des Turanditse cyangwa ntitwanditse? Tuvuga ibyo tudakora. Martin fils mère des enfants. Hano dufite abantu twikoreye ngo bamutubare, abanyabyaha bazosha, abapagani n'abazimu. Ariko ku ruhande turababeshi, ku ruhande turi abanyarugambo, turasebanya. Oh. Haleluya! Haleluya! Kanisa safi bila madoadoa, limesafishwa kwa damu ya mwana kondoo, ryezejwe n'amaraso ya Yesu. Bwana asifiwe. Ngo abizera bakiva mu isi bataragera i Siyoni, bijya pasiteri arimo avuga mu bya 12, ngo barabarangiza, barimo batumbagira, barenga iyi misozi iyi zamu Kigali batumbagiye, ngo barabaza ngo: "Ese abo ni bande kandi ngo bavuye hehe?" Haleluya! Haleluya! Mbese abo ni bande? Izi ni inshuti zacu mu izina rya Naririmbye nabi, Yesu. siyo narigiye kuririmba kubera ijwi. Abo ni bande? Ni bande? N'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo ni bande? Mwumvishemo ba mitungo, mwumvishemo ba Anglikani, mwumvishemo bande, mwumvishemo batanze menshi n'abashyize mu makaro. Abo ni bande? Ni bande? N'abacunguwe n'amaraso ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Bibiliya ivuga, Bwana asifiwe, Amen. ngo banesheje ya nyamaswa, ngo bayineshesha guhamya kwa Kristo, ngo ni ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama. Haleluya! Abantu bari kwama bibika ikashe ikanisa, ukagira ngo none ni ikibomba bitsi, akayibika, akayibikaho, akayibika, yari akayikorera akabati, documents zimwe bari bagashyira muri mashine, izindi akabitsa mu bindi bihugu, agafotora izindi, agashyira muri email, abandi bakagira gute? Yo, bye bye bye. Haleluya, haleluya! Ya torero ribitse, abandi bibitse amaraso y'Umukiza. Ni amaraso gusa Yesu bibitseho. Haleluya! Ni amaraso ya Yesu bibitseho. Haleluya! Amakase Haleluya! yo haba tohaba. Haleluya, haleluya! Ibitseho amaraso y'Umukiza Yesu. Ibitseho amaraso. Ngo banesheje ya nyamaswa, bayineshesha guhamya kwa Kristo, ngo ni ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama w'Imana, damu ya Yesu. Hey! Haleluya! Hano hanze pasiteri w'abakristo 10 n'umupasiteri w'abakristo 2000 ntibakiramukanya, no mu nama si imwe, ko nguko ngo bararutana. Ukuri kw'Imana ntawe barutana, ni ikinyoma cyambaye ubusa bwa Satani. Abantu bararushanya iriya isitazi, iriya haboneka, ariko iyo afite umubare, ariko wapi kabisa. Dawudi yari yicaye afite amateraniro mu mutima, kandi niko bigenda ku bakristo. Bibiliya iravuga ngo hahirwa abafite mu mitima yabo inzira zigana i Siyoni. Kristo aza yicara aho ari, umukristo wakijijwe. Buriya iyo umuntu yazimye mu mutima, iyo umuntu habaye coupure générale, iyo imigenderanire n'iy'umuntu n'Imana yashize, sinzi, Bibiliya iravuga ngo Imana yavuze rimwe cyangwa kabiri mu nzozi, ngo nubwo abantu batabyitaho. Imana ivuga mu nzozi, Imana ivuga mu iyerekwa, Imana ivuga mu ijambo, Imana ivuga mu buhanuzi, Imana ivuga mu buryo bwinshi, ariko ukabaho mu nzozi pi, mu iyerekwa pi, mu buhanuzi pi, mu biki pi, wewe wogira shobuja utakuvugisha, utakuvizita, ubayeho uri urarindagira, ntuziyumva. Iyo ukoze ibyiza ntushimwa, iyo ukoze ibibi ntugawa, uraho cyumva ko ari akaga. Haleluya! Haleluya! Wobaho ngo uri uw'Imana, tuvugana nayo uburyo bumwe bundi. Uraryama nijoro ukarota ibikunduke, ukarota imanga, ukarota urya inyama utaguze, brochette, bugacya watumbye, warangiza turuzi icyo gihe uba uriyo. Ukuri kw'Imana, bizera baba bari mu gitaramo. Haleluya, ni ukuri kose. Baba bari mu gitaramiyo, baba bariyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ya, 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 ya. Empire. Bwana asifiwe. Amen. Ah. Imana izivugana n'abayo, Imana izi abayo, zibavugisha, zigendana nabo, izibasura. Imana irabareba. Biravuga ngo Yakobo ngo arara iruza, ngo afata ibuye rimwe ryaho aragisegura, ngo udutotsi tumutwaye, ngo ijuru rirakinguka, haboneka urwego, ngo abamarayika batangira kumanuka bazamuka, ngo yitegereje ku mutwe w'urwego ngo abone Imana. Mu gitondo aravuga ngo erega ahantu naraye ngo ni mu irembo ry'ijuru, aha hantu niho Imana iba, nanjye ntabizi. Irembo ry'ijuru saho ritobotse, ni umutima. Haleluya, ni umutima ubone. Bibiliya iravuga muri Matayo, Bwana asifiwe, Amen. ngo hahirwa ab'imitima iboneye, ngo kuko bazabona Imana. Ushobora kwigira gambe turamutse abantu, ukaba intare yaje mu bantu, isi yose ikagutinya, ariko nijoro ukabura Yesu, ku manywa ukabura Yesu, umutima ukazimira, nawe ukizimira, ukibura, ugasigara wikora bino byaha inyuma bitagira Yesu umwana w'Imana. Yohana 17:3 aravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Mana yonyine y'ukuri. Haleluya, haleluya. Ima Bwana asifiwe. Abakristo, Bwana asifiwe, bagira amateraniro yo mu mutima we. Hari umusaza umwe atuye hariya hirya za Nyamata, yaravuze ngo kubera inyota ya Bibiliya agira, ngo adasinzira nijoro ikintu kikamukangura, ngo agakubana akabura amahoro, ngo agacana agatelefone kagatoroshi, ngo agatunga muri Bibiliya, ngo agasoma nka passage, ngo akumva ko aruhuka mu mutima, ngo mu kanya akongera ngo akumva ko ikintu kimubatura, ngo agasohoka akarunguruka bukeya, ngo akaba nk'usomaho, ngo akumva ko aruhuka mu mutima. Niki kiza kiba ni amateraniro yo mu mutima y'abakristo. Bibiliya ivuga ngo ntimuzi ko muri rusengero rw'Imana, umwuka w'Imana akaba muri mwe. Ibyo murabizi, muzi urusengero. Angize Dawidi ngo aricaye mu kuko tuba twicara twese mu nzu nguko aricara, ariko amateraniro yari yazamutse. Dawidi yari yazamutse mu materaniro, ariyo zaburi z'amazamuka, zaburi z'ibihimbano by'umwuka, zaburi z'amashimwe, zaburi. Bwana asifiwe. Mitirabene, igititi, amarebe, witsemba, shigiyonoti. Ngo arazamuka Dawudi, sinzi ibyari byabaye, ariko Dawudi ni igitangaza abantu b'Imana. Dawudi Bwana asifiwe. Amen. Dawudi arazamuka, ngo agera ahantu muri salo. Haleluya, amen. Umutima ngo uramubwira ngo mvumbuye ikintu Dawu, ariko Dawu ukuracyagira ubwenge buba ku gihe. Uku uri muri iyi nzu y'ikitabashwa, ufite icyumba, igitanda, urabona isanduku y'Imana iba hanze, Imana itaragira ubuturo muri iyi Isiraheli, nta hantu Imana irabona aho kuba. Dawudi ngo arahaguruka, ngo aravuga ngo sinzatuza, sinzaceceka, sinzahwema ntarabonera Imana ya Yakobo ubuturo, sinzurira uburiri, sinzagoheka ntarabonera Imana ubuturo. Haleluya, haleluya. Si ngo yageze aho. Bwana asifiwe. Amen. Mwumva kantu gatoya, Dawudi yageze aho, kandi uko nta muntu bari kumwe, niwe wenyine. Ni ukuvuga c'est-à-dire n'ibitekerezo gusa byo mutima yicaye, ntatekereza kwibanda, havuga ko azogirira umuntu nabi, nta rugamba arimo. Ngo naho yageze, Imana ngo iravuga ngo iyo Dawudi atekereje kuri babishize mu ngiro, iyo Dawudi atekereje kuriya byarangiye, iparuwase yayubatse, yazamuye, kera yagize finissage. Imana ngo yamenye uraruhinga nyuma, ngo irazibwira Natani ngo huta. Bwana asifiwe. Amen. Ngenda ubwire Dawidi ngo ibyo yatekereje namubonye. Haleluya, haleluya. Umbwirire Dawidi ngo ibyo yibwiye, imigambi yashyize imbere ye, umubwire ngo nari mpari nabibonye. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya, haleluya. Ugenda umbwirire Dawidi. Bwana asifiwe. Ngo gutekereza kwe kwatutumbye, kwatumbagiye, kwazamutse, kwangezeho inzu ya. Mu yandi magambo, arasa n'uwarangije, ariko ngo mumbwirire ngo si uzubaka, ngo kuko amaboko ye yavushije amaraso ku rugamba, ngo umwana uzava mu nda ye. Mwumva Imana yazi ivuga Salomo, Uriya akiba, Batisheba akiri umugore wa Uriya, Imana ikavuga ngo umwana uzova mu nda ya Dawidi, uwo ni uwazobyarana na Batisheba muka Uriya, kandi hagati yabo hazobanza havuka undi apfe. Imana ikazirangiza, Salomo niwe uzubaka iparuwasi. Naho na wewe Dawudi, ibyo watekereje nabibonye. Bwana ndangirize muri iri jambo. Bwana sifiwe. Amen. Imana iramubwira, ubwe n'umwiriye Dawidi, ngo ariko gutekereza kwe kwangezeho, nagushimye, nagushimye. None ngo icyo nzokora ni ibintu nka bingahe? Icya mbere nzokora, ngo ingoma ya Dawidi ntizazungurwa. Hallelujah. Ingoma ya Dawidi, haleluya! Hallelujah. Ingoma ya Dawidi, azovaho haje umwana we, navaho haje umwana we, ngo nzayihanga amaso, nzayikomeza iteka ryose. Muri Yesaya haravuga ngo ingoma yiwe ni iteka ryose, ngo imirambagirire yayo ntigira iherezo, ngo azicara iteka ku ntebe y'ubwami bwa sekuruza Dawidi. Ndangirize ku kindi kimwe yamubwiye cya kabiri, gira dukomeze. Ngo aramubwira ngo ugende umubwire Dawidi ngo mubabariye ibyaha yakoze, ndamubabariye, ariko nshizeho n'izindi mbabazi za réserve. N'igihe bombwira ngo Dawudi yacumuye, sinzobiyitaho, ndamubabariye rimwe risa. Mu yandi magambo, Bwana sifiwe. Amen. Dawudi mugize kakamana gatoya. Imana nko kuvuga ngo Imana izoza ihagarikira inama, nije ngo hanze isiga ibwiye Dawudi ngo usigaye aha Dawudi uyobora, ngiye hanze. Niko gusigira Dawudi ngo n'abayoboye inama, siko bimeze ba? Yego. Nicyo gituma Imana yamubwiye ngo nzagusumbisha amahanga yose, haleluya! Hallelujah. Nzokuzamura ngusumbishe amahanga, izina ryawe nzarikomeza ndishire hejuru. Matayo igice cya 1, Bibiliya ivuga ngo amasekuruza ya Yesu Kristo umwana wa Dawidi, abandi bose baza inyuma, inyuma, inyuma. Yesu agenda, Batoromayo ni gute yavuze? Yaravuze ngo Yesu umwana wanjye, mwana warangiye, ni ukuvuga ngo aranzi neza, nije avuze, nimumubwire ngo aze hano. Bwana sifiwe. Bavandi, turangiza. Salomo yubaka urusengero, gira twihute. Biravuga ngo Salomo yubaka, ngo nta rusaku rwabaye. Umwami Hiramu wo hakurya niho hari inganzo, uruganda, niyo bimbye amabuye, niyo n'ikibanda cy'imbaho cyabaga, niho ibintu byose byakorewe, ngo bakabitwarisha muri Yorodani, bikaza, ngo bakabifatira ku kivuko, baje kubaka, ngo bakomeka. Komeka ni ugufata urubaho bagashyiraho ngo cye, ibuye bagakozaho, itafari bagakozaho, ikintu cyose, nta gasaku, nta jambo, nta kepfo ka ruguru. Itorero rirubakwa, rirubakwa, rirarangira. Ngo arangize, Salomo ngo afata inka 1000 ngo ature Imana. Umunsi azitura, ngo yarazitwitse hano, ngo mu nka atababara yihaka niyo yarayibyaye inziza, ngo baratemagura imirambo, imitumba y'inka 1000, ngo barazicana, ngo abwira abatambyi ngo binjire bahimbaza Imana. Ngo bakinjira mu rusengero, ngo ubwiza bw'Imana buramanuka, abatambyi bita hanze barahunga, ngo batangira haleluya! Hallelujah. Niho Asafu yavuze ngo yabonye Imana ibundabunda ku gatuti, ngo atangajwe n'ubwiza bwayo, ngo aravuga ngo Mana nyir'ibihe, ngo mfatira ibihene by'amaso, ngo ndakikwa n'ubwiza bwawe, ngo nkeneye kuguma kukureba Mana. Ngo akaza yinginga Imana ngo nimufatire, ngo agume areba ubwiza bw'Imana. Salomo ngo abwire Imana ngo Mana, ijuru ry'amajuru ni ritoya, iyi si ni intebe y'ibirenge byawe, amaboko yawe azayika imuhengeri, uza ufata ibiri inyuma y'umuseke. Mu nyenyeri ibyare biriyo, uze ubikurayo. Ndakwinginga, muri aka kazu gato nujuje, nemerera basunyure mu mazi. Amen. Nemerera basi winjire mu ngo. Haleluya! Haleluya. Ah. Oh, nemerera Mana basi ugere mu gatoya. Mana, nyuramo basi. Mana ngo inyuramo, yivuga amazina n'ibigwi byayo, ngo yeregeze ku gatutu, iravuga ngo: "Bwana asifiwe." Ngo maze abantu bitirirwa izina ryanjye, ngo nibicisha bugufi, ngo bakaza aha hantu, ngo bakansenga, ngo nzabumva. Haleluya! Haleluya. Ngo nzabakiza ubwabo, ngo mbakirize n'igihugu cyabo. Mana irasohoka, Mana iravuga. Bwana asifiwe. Ngo niboneye ubuturo, niboneye urusengero, ngo ni mu mutima uboneye. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Petero ngo niba ntacyo imitima yacu iduciraho urubanza, ngo turatinyuka kuza imbere y'amaso y'Imana niba. Hey! Haleluya. Ubundi mu ijuru ni gute yameze? Ni ukuvuga ngo ni gutya na gutya. Bisobanurwa ngo niba ntacyo upfa n'Imana, niba ntacyo upfa n'abandi bantu, ijuru ritegereje Yesu nazo uzamusanganira. Niba ntacyo upfa n'Imana, niba ntacyo upfa n'abandi bantu, ijuru ritegereje uzorisanga. Ijuru riragutegereje. Makao yale yaliyokwisha kuandaliwa, yale yaliyokwisha kuandaliwa. Bwana asifiwe. Mwana umwe w'umutesi, niko nyina yamubwiraga, ngo yuriye agati k'isindani gatoya k'ikaratusi, arazamuka, ararenga iriya, umuyaga wahuha kakagogoma. Nyina ati: "We, ururuka." Aramunanira, haye, arapfuye. Umuyaga wahuha kakagogoma, aririye, ahamagaye se araje, aratombotse na basi: "Ururuka, turagukubita." Umwana arabananira, umwana aradupfanye. Ngo baje kuzana pasiteri. Pasiteri ahageze, Bwana asifiwe, ngo ahita akora ikimenyetso cy'umusaraba wa Yesu, aravuga ngo: "Mana twiringira, mu izina rya Yesu, umwana namanuke, amen." Umwana ngo ahita yururuka. Nyina ngo yaramaze ngo: "Ese ko twaguhamagaye na suka tunanira?" Ngo: "Ntimwabonye ko pasiteri yavuze ngo nintururuka ngo aratsinda igiti? Yavuze ngo nintururuka ngo aratsinda igiti." Hari imbaraga mu maraso ya Yesu, hari imbaraga mu musaraba wa Yesu Kirisito. Amen. Haleluya! Haleluya. Hari imbaraga. Ariko Yesu we, Yesu azakujana be abakure muri iyi si, azadukiza urupfu, tuje kubana nawe ijuru. Hoziyana, ngwino mwana wa Dawidi. Haleluya. Haleluya. Mwana wa Dawidi we, Yesu mwana wa Dawidi we, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi we. Ah, Yesu mwana wa Dawidi we, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi. Salomo yubaka itorero iri rigaragara, akubitaho igisenge, agira linteau, arubaka, ararangiza. Ngo buce Yesu araza. Bwana asifiwe. Iwe ngo aje kubaka, ntiyazana amatofari. Bwana asifiwe. Au, Yesu nta n'umuntu wigeze akoboka ku bitugu, ngo yikoreye ibiti n'amabuye, araryubaka. Kanisa safi. Bwana asifiwe. Biravuga ngo, Bwana asifiwe, ngo bari hamwe mu mwanya umwe, ngo bahuje umutima, ngo bakamanyura umutsima, ngo banezerewe. Waliwavuta wengine, haleluya, Haleluya. Haleluya. Wasiyomjua Yesu. Ngo Imana ibagwiriza abizera. Ngo aje kuryubaka. Bwana asifiwe. Ngo haguruka nsaboye, haguruka nawe. Yesu we ngo aje kuryubaka, ntiyazana amatofari, ntiyazana n'amabuye, yubaka iry'umwuka kuko ariryo rigenderewe. Arazana, aravuga ngo: "Petero, nzubaka itorero ryanje, hagarara ahangaha, ngusige urufunguzo." Ngo arangize ahamagara Yohana: "Ngwino hano Yohana." Yesu ngo aje kuryubaka. Nawe Yohana, hagarara ahangaha. Yohana, wowe mvuze ngo upfe wopfa, ariko nivuga ngo uzobe kugeza igihe nzozira, uzakomeza kubaho. Uzohamiriza abantu ibyo wabonye n'ibyo wiyumviye n'amatwi yawe. Uzobibwira abazizera bose bano n'ab'igihe kizaza. Tuzohura kuri Patimo. Ngwino hano nawe Matayo. Bwana asifiwe. Niwe uzofungura Injili, uhite wandika ubutumwa bwiza bwa mbere, uhamiriza abantu ibyo wumvise. Matayo. Yesu araryubaka, afata Andereya amukubita hariya. Bwana asifiwe. Ngo amara afata Luka amushyira, ngo amara aza kuzana Pahoro nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Aramutambika gutya hejuru Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu araryubaka we. Umunsi wa Pentekoste usohoye. Oh. Ngo amara Yesu araryubaka we, ntiyasiza, ntiyasaba autorisation de bâtir. Yama aryubaka gutya muri d'une manière mobile, nta bantu babumva. Bwana asifiwe. Ngo arangiza abasanga mu cyumba bikingiranye, ngo abahuha, amara babwira ngo fu, ngo mbahaye amahoro yanjye, ngo kandi amahoro mbahaye ngo sigaye abisi batanga. Haleluya, haleluya. Arambwira ngo mugende hose ku isi, ngo mubwirize ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ngo abizera mubahindure kuba apana ba mitondi, ntimubahindure kuba abadeperi, mubahindure kuba abigishwa banje, mubahindure kuba abigishwa. Bavandi, bavandi, twahinduye abantu abanyedini, twahinduye abantu abanyedini. Yesu ngo aje kuryubaka mu buryo butagaragara bw'umwuka. Haleluya. Haleluya, haleluya. Araryubaka. Bwana asifiwe. Ngo arangize yigira révérend waryo, arababwira ngo nzaba ndi kumwe namwe. Bwana asifiwe. Yigira révérend waryo, yamatsinda amatora ntayabaye, amabwira ngo nzaba ndi kumwe namwe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Baramu ngo yigeze kumubona, ngo bambwiye ngo navume buriya bwoko, ngo arabwitegereza, batiri muwaga imfizi zirindwi n'intama zirindwi, ngo aje mu bihanabuge, ngo arabitegera, aravuga ngo ndamubonye. Haleluya. Ngo ndamurangije, ngo ndamwitegereza, ngo abunze muri bo, ngo ameze nk'umugunzu w'intare, ngo akavumbuka nk'imbogo ngo yinyamaboko. Uwo ni Yesu, yarababuzemo, abuze mu itorero, arihagazemo, arihagazemo Yesu umwana w'Imana. Kandi yararyubatse, ararisakara, ngo arishyiraho amarembo y'ikuzimu. Haleluya, haleluya. Atazarinyeganyeza. Kanisa safi limejengeka juu ya mwamba, liko imara, hata mvua inyeshe, milele litadumu. Araryubaka Yesu Kristo. Elema ota. Haleluya. Haleluya, haleluya. Aryubaka mu buryo butangaje. Bwana asifiwe. Yego. Ngo amarazana Filipo n'umugore wiwe n'abakobwa bane, arabarengeza, arababwira ngo nimugende i Kayisariya mu bwa Filipo, ari umuhagarara muri iriya kwe. Bwana asifiwe. Amen. Azana Priskila nakwira, abatuma muri Efeso, muhagarare basa iruhande rw'idirisha. Bwana asifiwe. Afata Zena, afata Foibi, afata Herodiana, afata nabande n'abayuniya, basi mwebwe nimuhagarare Antiokiya, muzakire Pahoro nasi bamahagarara gutyo. Nuko abararyubatse, isi iracyanganyikirwa, abadayimoni bararishaka bararibura, imisoro iraza bararibura, isi irahaguruka bararibura. Nuko riraho muri espace, ritegereje umukiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yabwiye Mose mu butayu ngo nibubake ihema, rya hema ryo mu butayu, ngo baje bimba umwobo aho batasha imyobo ine, hariya na hariya na hariya, ngo bashiremo bya biti, ariko ntibagafurire, ntimugafurire, muzamureka rigume rinyeganyege, rigume rirare rihita hita hita. Ngo byari bivuze ngo itorero rya Kristo ngo riri mu isi, ariko ntiriyifashemo, riraho d'une manière umwanya uwo ari wo wose ryozamuka rigasanganira umukiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwanya wose ryo kwimuka, ryozamuka, ryosanga Yesu. Riri mu isi, si iry'isi, risindagiye. Ishimangiye. Ariko Yesu we, Yesu araryubaka. Bwana asifiwe. Aryubaka ry'umwuka, itari rya Salomo. Bwana asifiwe. Nayo rya Salomo, abantu bose bajya gusura, aba indavanga, abavuye epfo na ruguru, abapfumu bo muri Afurika n'abarozi, indaya, abapoligami baza bajyayo bose, bashika ngo bakongera bakabatizwa muri Yorodani ngo bazogira umwuka, bazovayo baranebwe, bakaza n'amazi yaho. Amazi Yesu yavuze saya yo ku ruzi, umugore yazanye ikibindi kuvoma, ngo ashike asiga ikibindi, atahana ubugingo. Bwana asifiwe. Amen. Atahana ubugingo, asiga ikibindi, asiga izina ry'uburaya, atahana umuvugabutumwa. Bwana asifiwe. Ngo ashike yamamaza Yesu wapfuye akazuka. Bakristo, Yesu araryubaka itorero. Bibiliya yavuze ngo nuko namwe ngo mwubakwe nk'amabuye mazima. Ntitwubakwa he? Twubakwa kuri urwo rufatiro rwashyizweho, nta rundi, ni Yesu Kristo. Pawulo yandikira Abaefeso igice cya 2, 19, arababwira. Haleluya! Haleluya, Ngo haleluya. nuko namwe mwarubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ngo nyamara Yesu Kristo niwe buye rikomeza imfuruka. Mwubatswe kuri urwo rufatiro nk'amabuye mazima rw'intumwa n'abahanuzi, duhagaze muri iyo myuka. Mu Baheburayo 12 yaravuga ngo timwegereye wa musozi, timwegereye wa musozi, ariko mwegereye ururembo Siyoni, mwegereye iteraniro ry'abana b'ifu, mwegereye imyuka y'abakiranutsi, mwegereye Haleluya, haleluya. mwegereye n'Imana, mwegereye na Yesu, mwegereye n'amaraso ngo amijagirwa akavuga ibyiza kuruta ayabe. Twegereye imyuka abavandi, twarimutse tuviriya mu makashi, turaza twegera Yesu umwana w'Imana, ngo dushike twubakwa ku rufatiro rw'ubutumwa n'abahanuzi, mwegereye imyuka y'abakiranutsi. Itorero rya Kristo rirubatse cyane. Biravuga ngo kuri urwo rurembo rwo mu ijuru, urwo rurembo ngo rufite amarembo angahe? 12, siko ba? Ngo kandi buri rembo ryose ngo ryanditseho izina ry'intumwa y'umwana w'intama w'Imana: irembo rya Tadeyo, irembo rya Tomaso, irembo rya Ndereya, irembo nyuma yayo abandi ba apotre sinzi aho bazandikwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sinzi aho bazandikwa kabisa. Kera ikaramu barayitaye, bamaze kwandika ku marembo yose 12, bararangiza ngo bamare baragenda barayandika yose, bararangiza. Ni amarembo ategereje abizera, kandi ngo ntaza yugarwa ku manywa na nijoro, ngo ahora akinguye. Abarangirije muri CHK baza bahita binjira, abarangirije muri bisi baza bahita binjira. Haleluya, haleluya. Tazama mlango wazi uliokufunguliwa, na kuna mahali Yesu aita njoo nyumbani kwake. Haleluya, haleluya. Wenzetu waliofika bacu bagezeyo ngo baradutegereje, Yego. wanatungoja kwa hamu na subira kubwa, ngo bahora baririmba ngo abiwacu buca bashika, abiwacu buca bashika, abiwacu buca bashika aheza mu ijuru ku Mana. Aheza, aheza niho tuzahurira, kandi tuzaguma muri iryo torero, tuzaba mu ijuru muri iryo torero, tuzaramya umwami muri iryo torero. Haleluya. N'itorero yaguze amaraso ye, ryejejwe n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana, kandi abo bose amazina yabo yaranditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nimuve hasi dusenga Imana, dusubire. Azaba umunsi tuzumva w'impanda, harababwira ijoro ryose, Yesu azaza mu bwiza bwe bwose, azimina Umwami wanjye, dore urukundo rwatumye apfira ibyaha byacu binabapfa, maze arazuka, wabuze nase, nagaruka nzamushimira ibyo. Abaye umunsi Satani aratsindwa, ntiyaheza Yesu mu gituro, nuko arazuka, zarutsinze, none ari mw'ijuru iburyo bwa Se. Hari impamvu wumva. Yakubujije kuba mu itorero rya Kirisito, wakwigira hano imbere tukagusabira ku Mana. Hari impamvu mu mutima, hari impamvu wemezwa n'Umwuka ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima. Hari uyu ni umwanya ngo Yesu akubake, akwezi, agutunganye. Abaye umunsi aruhukira mu mva, harindwa n'abamarayika bera, niko yitanze ngo ambere umukiza, biyebe mwese. Dore Urukundo bihamba muva, maze arazuka, wavuze nasi agaruka, nzamushimira ibyo. Azaba umunsi tuzumva W'impanda harabagira ijuru ryose, azaza mu bwiza bwe bwose, azimimo uwo mwami wanjye. Mwami Imana yacu, Mana yo mu ijuru, Mana y'imbaraga n'amahoro, icyubahiro ni icyawe Mana. Mwami Yesu, ni wowe tangiriro n'iherezo. Watangije umurimo wubaka itorero ryawe, ni wowe uzowurangiza. Mwami Imana, Mwami Imana, Mwami Imana, itorero ryawe ni rimwe mu moko atari amwe, rishima izina rimwe ry'Umucunguzi. Weze bene data uberesha ijambo ryawe, weze bene data uberesha ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ukuri Mwana. Ufate mpiri ukubite hasi ibyizamura, ibyigira ibitangaza, imirimo yose y'umwijima itsindwe mu izina rya Yesu. Mana y'imbaraga n'amahoro, iby'iryo jambo bisohoye mu matwi yabo nonaha Mwana. Iby'ako gakiza barabyiyumviye, barabyiboneye. Imigambi n'imyanzuro bafatiye mu mutima ubashoboze kubishyira mu ngiro kugeza aho uzozira. Bubakike, ni wowe uzaba wubatse, mu izina rya Yesu, amen. Dukomere Imana amashyi menshi.